Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 18. Mbere na mbere hariho jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hari umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizere. Icyakora uwo si we uwo mucyo, ahubwo niwe wahamije ibyawe. Uwo mucyo ni wo mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenye. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwemera. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo uwo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa Se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Yohana yahamije iby'uwo avuga yeruye ati, uwo niwe navuze nti uzaza hanyuma niwunduta, kuko yahozeho ntarabaho. Kandi bimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese n'ubuntu bukurikira ubundi. Kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya Se niwe wayimenyekanishije. Bene data, impamvu dukoze kano ka video si kugira ngo tubereke ko tuzi gufata ibyanditswe, hoya rwose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo ukora cyose ubikore mu cyubahiro cy'Imana. Dore ni nacyo twaremewe, twaba turimo kuririmba, twaba turimo gusenga, twaba turimo gutanga. Icyo umurimo wose dukora tuwukore mu cyubahiro cy'Imana. Rero iyo ni reason number 1 itumye dukora kano ka video. Number 2, impamvu tubikoze ni ukugira ngo tumotive bene data abakristu hirya no hino ku memorizing a scripture, cyangwa se gufata ibyanditswe, kubera ko Bible dusaba kumedita ku ijambo, cyangwa se gutekereza ku ijambo. Rero meditation izari uko wafashe umeditaru uko wafashe ikintu runaka. Rero ntumedita ku busa, you meditate from something. Rero iyo wafashe ijambo rero ukarimedita biba karusho. Kandi iyo urimo kumedita ijambo ry'Imana biragufasha kurushaho kwizera Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Kandi urebye ibigeragezo biri hano mu isi, hari igihe abantu usanga bari mu bibazo, bakibagirwa ko Imana ibakunda, bakibagirwa ko Imana ibitayeho. Rero iyo wafashe ijambo ukaribika mu mutima wawe, biragufasha kugira ngo ubashe gufacinga izo challenges, umenye si buri situation urimo, waba wacitse intege, waba urimo mu buzima budahesha Imana icyubahiro nk'umukristo. Ijambo iyo waribitse muri wowe, umwuka wera arikoreramo akabasha kukwibutsa icyo Imana ishaka kukuganiriza mu ijambo ryayo. Rero iyo ni inyungu yo kumenya cyangwa se yo kumemorizing scripture, cyangwa se gufata ibyanditswe. Dawidi yaravuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Ni ukuvuga mu yandi magambo, kugira ngo uribike mu mutima ni uko kwanza warifashe, noneho warishyira waritransfera muri mind, noneho rikinjira mu mutima. Rero iyo niyo ntego twihaye kugira ngo dutangire kwiga gufata ibyanditswe. Yewe dore hari n'igihe ushobora kuja ahantu udafite Bibiliya, wakwisangana udafite Bibiliya. Rero igihe udafite ijambo ry'Imana, niki wakora? Umedita ku byo wafashe, cyangwa se ijambo ry'Imana wabashije nyine kubika mu mutima wawe. Rero murakoze cyane bene data. Njyewe ndi Clovis, ndayishimiye na Jackie.